Turayireba, turayireba, ni Rayon Sport. Umwaka w'2016 ni umwaka waranzwe n'udushya twinshi cyane muri ruhago nyarwanda, kubera yuko uyu mwaka nibwo u Rwanda rwakiriye igikombe cy'abakina imbere mu bihugu byabo kizwi nka CHAN. Ku rundi ruhande ariko, no muri shampiyona yo mu gihugu imbere ntabwo ibintu byari byoroshye. Ruhago yari irimo kuvuza ubuhuha. Mu nyemerere turebe umukino wabaye ku itariki 3 Gicurasi umwaka w'2016. Uyu ni umunsi w'amateka ku bafana b'ikipe ya Rayon Sport, kubera yuko uyu munsi nibwo Rayon Sport yisasiye mukeba wayo APR FC, yitsinda ibitego 4-0. Ibi ngibi twabyita yuko yari imaze kwihorera, kubera yuko muri Gashyantare mu mwaka w'2015 APR FC nayo yari yatsinze Rayon Sport ibitego 4-0. Gusa uyu munsi turareba ku mukino wabaye ku itariki 3 Gicurasi umwaka w'2016. Igacenga, igatsinda mu bwitonzi. Yari ya Rayon Sport iryana, yari ya Rayon Sport ityaye, yari ya Rayon Sport ikunzwe n'abatari bake, yari ya Rayon Sport yatanze ruhago y'ibyishimo mu mwaka w'2016, yari ya Rayon Sport yari ifite abantu bari bazi kuwuconga nka Ismail Diarra, Nshuti Savio Dominique ndetse n'umutoza wayo Masudi Juma. Mu nyemerere dutangire gutya. Dive Korante niko nitwa, mbahaye ikaze. Niyo mpamvu uyu munsi turakirangiza n'abanga. Uragikuraho ibaba. Uretse. Uragikuraho ibaba, do iki, do iki ngiki. Uyu munsi dufite n'impingaza ye zimwe. Mbere y'amasaha y'umukino, abafana bari benshi inyuma ya Stade Amahoro. Abafana ba Rayon Sport wabonaga yuko bifitiye icyizere cyo gutsinda mukeba wayo APR FC. Umwe mu bafana yari yazanye igisiga mu rwego rwo kugaragaza yuko Rayon Sport iri buze gutsinda APR FC. Gusa ku rundi ruhande, ikipe ya APR FC nayo yari ifite abafana batari bakeya kuri uwo munsi. Imodoka nini zazanye abakinnyi zose zarasesekaye. Gusa mu ma 12:10 abafana bo bari bakinjira muri stade. Ni Stade Amahoro navuga yuko uwo munsi yari yakubise yuzuye. Nibyo, uwo mukino wabaye ari ku itara. Uyu mukino wasifuwe n'umusifuzi wo hagati yitwa Louis Hakizimana. Ni APR FC yari ifite ishyaka ryinshi ryo gutsinda, tudasibye na Rayon Sport nayo yashakaga intsinzi. Gusa ku munota wa 8 Rayon Sport ibiteretsemo igitego cyatsinzwe n'umusore Davis Kasirye. Ubwo ngubwo Rayon Sport ibitsinze igitego 1. Ikipe ya APR FC yakomeje gukinana ishyaka kugira ngo irebe yuko yakishyura igitego Rayon Sport yari yayibanje. Gusa ku munota wa 32 Kasirye wa Rayon Sport arongera atsinda ikindi gitego. Ibyishimo byari byinshi muri Stade Amahoro kuri uwo munsi nyine wa 3 Gicurasi umwaka w'2016. Ku munota wa 46 Ismail Diarra wa Rayon Sport nawe yatsinze igitego. Ibyishimo byakomeje gutama abafana ba Rayon Sport, maze aho ngaho Rayon Sport yari imaze kwibikaho ibitego byayo 3-0 bwa muke wayo APR FC. Ni APR FC yakomeje gukinana ishyaka ireba yuko yakishyura ikipe ya Rayon Sport yari yamaze kuyitsinda ibitego 3-0, ariko ntago byakunze kubera yuko ku munota wa 88 Davis Kasirye wari watsinze ibitego 2 bibanza yarongeye atsinda ikindi gitego, maze bihita biba ibitego 4 bya Rayon Sport ku busa bwa APR FC. Umukino waje kurangira ari ibitego 4 bya Rayon Sport ku busa bwa APR FC. Bafana ba Rayon Sport, ni umukino utazibagirana mu mateka yabo. Iyi ngiyi yari Rayon Sport ityaye ya Masudi Juma, Usengimana Faustin, Sibomana Abuba, Ismail Diarra, Kwizera Pierrot ndetse n'abandi. Gusa ikindi wamenya ni uko shampiyona y'u Rwanda 2015-2016 yegukanywe n'ikipe ya APR FC, naho shampiyona y'umwaka w'2016-2017 ikaba yaregukanye n'ikipe ya Rayon Sport. Hari izindi derby zagiye ziba zigahuza aya makipe yombi, kubera yuko izi kipe zisangiye amateka menshi. Ahangaha twavuga yuko arizo zifite ibikombe byinshi bya ruhago y'u Rwanda, akaba arizo zimaze gusohokera igihugu inshuro nyinshi, ndetse kandi akaba ari nazo zifite abafana benshi. Turayireba, turayireba, ni Rayon Sport imena mu makipe, ishema ry'u Rwanda, tudatenguha inshuti za football, yamamaye mu Rwanda no mu mahanga. Turabireba ubwa mbere mbona Rayon Sport urizihirwa, nakurikiye ukuntu ikina agapira urizihirwa, gacenga igatsinda mu bwitonzi urizihirwa, n'ayandi makipe akayibikundira urizihirwa. Dive Korante niko nitwa, nkagushimira wowe twabanye kuva dutangiye kugeza aka kanya. Ibiganiro byacu byo ni akagaruka. Murakoze, murakarama.